Uyu munsi ngiye kwasana na filime y'igenda sohotse mu 2022 yitwa Triple R. Murakaza neza kuri Warusco Fact. Dutangirana n'akana gato kari kuririmba kitwa Mari, kari gushanya n'utubyo twiza ku kiganza cy'umugore w'umwongereza akazi witwa Catherine. Aho kanya Gavana Scott, umugabo wa Catherine yahise aza avuye guhiga. Catherine n'imiteto myinshi abwira umugore ko yakunze uburyo Mari ashushanya, amusaba ko bamujyana akazajya bashanyiriza ku maboko we n'abandi bagore babongereza akazi bagenzi be. Scott wakundaga umugore we amwemerera, baranje baranya nyina wa Mari agira ngo n'ishimwe ry'ibishushanyo umwana we yakoze. Gusa nyuma y'akanya abonye bamujyaniye umwana, umugore n'abandi baturage bahita bamenya ko bari kumugura, ahubwo ko bagiye kumujyana ntibazongere kumubona ukundi. Nyina wa Mari yahise yiruka inyuma y'imodoka, ageze mbere atangira gutakamba ko bamusubiza umwana we. Umupolisi umwe agiye kumurasa ngo amuvane mu muhanda, Gavana Scott ahita asohoka aramubuza, amubwira ko isasu ryakoreshejwe ibyuma n'uruganda rw'abongereza rigafata ukwezi ryambuka inyanja zirindwi mu bwato bwabo, rikajya kugera mu mbunda ye rihagaze amarupe 15. Iryo sasu rero ngo rifite agaciro karenze kure ubuzima bw'aba bacakara bose b'Abahinde. Umupolisi yahise asaba imbabazi, arangije afata igitagi kubita mu mutwe wa nyina wa Mari. Mari n'abaturage bose babibonye, agahinda n'umubabaro batezwa n'abakoloni b'abongereza birabarenga. Gusa Scott n'abambari be barikomereza, basiga nyina wa Mari ari indembe na bya biceri bibiri baguze umwana we. Batujyanye muri Delhi, batwereka abaturage bari kwigaragambya ku bongereza basaba polisi ko bari kuri umuyobozi wa mukuru. Afande arimo abona uburyo umujinya w'abaturage wiyongera asaba ubufasha, gusa amubwira ko buramugeraho nyuma y'amasaha arindwi. Umuturage umwe yafashe ibuye arangije aritera Afande gusarura wishwe arifata ifoto y'umwami w'Ubwongereza. Afande n'umujinya mwinshi ahita ategeka ko bamufatira umuturage unaze ibuye bakanamuzana agashyirwa muri gereza. Abapolisi bose bahise babaparalize, gusa umusore umwe witwa Raju yemeza kujya kumuzana. Umusore n'umutima ukomeye asimbukira mu baturage atangira kwiruka inyuma w'umusore wateye ibuye, gusa abaturage bose baramwataka bamwisuka hejuru bamwita umugambanyi w'igihugu n'imbwa ikoreshwa n'abazungu ikica bene wabo. Raju n'umujinya mwinshi yahise abigaranzura na bose, abapolisi n'afande barumirwa. Cya gisore cyari kizi ko cyamucitse gitungurwa no kubona Raju agifashe, barangije basubirana inyuma arwana. Raju atangiye no kunanirwa abahirika ibiti by'umuriro, asaba ko banamufungurira akinjira. Raju yahise yinjirana na cya gisore arangije agereza Afande. Abaturage babonye batabasha Raju batangira kwijyana umwe kuri umwe. Afande n'umwungirije nabo bagira ubwoba kuko ari ubwa mbere babonye umuhinde udatinya na gato. Twihuse nyuma y'iminsi batwereka abasirikare bose bari guhabwa poromosiyo y'abapolisi batatu bitwaye neza. Abongereza ko batashakaga abahinde ku buyobozi bakoresha ikimenyane, ba poromosiyo bene wabo gusa batagira na kimwe cya kabiri cy'ubwitange Raju yagaragaje uwo mwaka wose. Raju yahise agira umujinya arangije ajya kuwutura imifuka y'imishanga, bimunanira kumva uburyo aho arakora cyane kurenza abandi bapolisi bose, gusa iteka ryose ipeti rye ntirizamuke. Twihuse nyuma y'amezi atandatu batwereka umwe mu bajyanama ba Gavana Scott aza kumurebera ku biro bye. Sekretari wa Gavana Edward bari bumwakira ambwira ko Scott yagiye mu Bwongereza, gusa ko yamuha mesaje akayimushyikiriza. Umugabo wese atangira kubwira Edward kimuzanye, abwira ko Scott igihe yazaga mu cyaro yatwaye akana k'agakobwa kitwa Mari, none bene bakaba bifuza ko kagarurwa kandi ko afite ubwoba ko bazabigeraho ku neza cyangwa se ku nabi. Edward yahise aseka arangije abaza umugabo nimba azi imbaraga z'ubwami bw'Ubwongereza. Gusa umugabo nawe amubwira ko ubwoko bwa Mari nabwo atari abantu boroshye, kandi ko bavuganira ahangaha hari itemu y'abasore bari muri Delhi baje gushakisha Mari ku kiguzi cyose bifata. Batujyanye mu ishyamba batwereka umwe mu basore bavugaga Akhtar ari kwisuka amaraso, arangije yishwereshamo umutego w'iwofu kugira ngo imukurikirane ubundi bayifate. Ako kanya iwofu yahise isohoka, Akhtar arangije atangira kwiruka asanga bagenzi be bayiteze. Gusa ageze imbere abona hasi amajanja y'ingwe ahita amenya ko nayo iri aho hafi. Nyuma batwereka ya ngwe yari yishe nayo ivumbuka, Akhtar akayikwepa abura agatongo nayo imufate. Iwofu yari igenje ibonye umwami w'ishyamba ahageze ikuramo kayo karenge nayo itaraba umuhigo. Ingwe yahise itangira kwiruka inyuma Akhtar, maze bagenzi bari biteze iwofu batangira kugira ubwoba. Nyuma y'akanya Akhtar bagezeho bahita barekura inshundura ifata ya ngwe, gusa ibiro byabo biba byinshi kuko biyuko hari umutego w'iwofu. Agati kari gafashe imigozi y'inshundura kahise gaturika, maze Akhtar yirukankira gufata imigozi mbere y'uko imbwa imugeraho. Umusore arimo akiza amagara ye akoresha imbaraga ye zose ngo awuze imigozi, gusa presha y'ingwe nayo biba byinshi birangira umugozi uturitse. Akhtar yahise agira ubwoba, maze ya ngwe nayo yari yarakaye ihita imusimbukira. Jangu mucuti wa Akhtar abibonye ahita amunagira puderi bari bateguye isinziriza, maze Akhtar ayifata ayikubita ku zuru ryayo. Ya ngwe yari yarakaye amashagaga yayo arangiriraho. Nyuma Akhtar yahise yambara arayasubira mu mujyi gukora ku igaraje rya famiye yamwakiye. Aho kanya umupolisi w'umwongereza yitwa Robert aza yarakaye avuga ko moto yamuhaye mu cyumweru gishize yongeye gupfa. Akhtar yahise ajya kureba arayasanga mu itapfuye ahubwo iri muri rivase. Akhtar yabwiye Afande aseka
umugore nawe yatangira kumuseka maze umugabo mukwikura mu isura atangira guhondagura gitari amubeshya kuri icamo tabishaka kugira ngo abone uburyo amwe bandi mafaranga badusubije kwa gavana batwereka sekretari Edouard yakoresheje inama abofisi bose ariko babwira ko ari ibyigomeke biri muri Delhi bitagetinze gavana kugira ngo bimwice abapolisi bahise bamubaza imyirondoro yabyo n'ibindi byaba barakoze sekretari n'isoni nkeya abwira ko nta kindi kintu abaziho usibye gusa kuba bategetinze gavana ngo kuko yabatwariye umwana abapolisi bahise bumerwa barangije batangira kuvugira mu matamatama kw'imisi itumvikana Katerina umugore wa gavana yibonye ahita bashyiramo akantu ka motivation abwira ko umupolisi uzafata umukuru w'iryo tsinda azahabwa ipeti ya special office umusore wacu Raju waharagwa hoteli ya PTC itanguranwa arangije mubaza nimba amushaka ari muzima cyangwa ari umurambo afande Raju amubonye ahita amushimira Katerina ko ari umupolisi wenyine yizeye maze Katerina amusaba kuzamumuzanira ari muzima badusubije hanze batwereka bakitari bohereza imwe mu nshuti yabo kugira ngo yinjire kwa Scott ijye kuneka nk'umukozi gusa mbere ko umugabo yinjira avumbura ko abakozi bose bafite indangamuntu kandi ko utayifite atabasha kwinjira umugabo yagezweho bamubajije indangamuntu iri abeshya ko yayibagere mu rugo afana atangiye kumuhondagura umukobwa Scott abereye nyaro amaze avuga nabi abwiye umupolisi ko atakagombye gukubita umuntu nk'uwica inyamanzu atari warimo amureba byahise bimutangaza kubona umwongereza akazi ufite umutima mwiza umusore ahita niyemeza ko agiye kumushakaho ubucuti kugira ngo arebe ko yanamufasha kubona mushiki we Mari dusubiye kuri Rajo batwereka ari mu nama na Uncle iburyo bafata abagitari Rajo arayaza na plan yo kwigira ikigomeke ubundi agashaka ibindi byigomeke byanga Scott biri yamara kubigeramo neza akabifata akabijyana kubifunga Rajo yahise afata inzira we na Uncle barangije batangira kwitabira inama zabo gusa nyuma akanya bimvishe bishakira Freedom gusa ahita yinjira ikiganiro cyabo atangira kwabwira uburyo kwica Scott byangiza ibibazo byose kugira ngo arebe ko abandi bamutagetinze bamushyigikira abantu bose bahise batangira guseka Rajo bamubwira ko nimba ashaka kumara ubucakara mu Buhinde yakwica umwami w'Ubwongereza wowe kwica gavana gusa nta kintu na kimwe byahindura ngo mu gitondo cya kare babyuka n'ubundi babazaniye undi Rajo yahise atangira kwiheba nyuma yakanya inshuti ya bakitari Rancho itizimukoraho Rancho amubajije koko nimba ari seri ashaka kwica Scott Rajo amubwira ko ari seriye maze umusore ahita basaba ko yabereka izindi nshuti ze ngo nazo zanga gavana Scott Rancho yahise afata ba Rajo barangije batangira kwerekeza aho bakitari bari bageze kuri bare Rajo yongera umupolisi ko yabareka bagatambuka kuko ari mu kazi umupolisi koko acekinze ID asanze ari mugenzi we ari bagirwa muterera isari maze Rancho ahita amenya ko ari akagamba anatangira kwiruka ba Rajo bamukurikiye bakwepera mu isoko ririmo abantu benshi aba abacitse gutyo nyuma batwereka bakitari bahagaze munsi y'ikiraro akitari yatuma umwana kujya kumushakira ifi nziza umwana akimara kurenga Rancho nawe ahita aza yiruka abwira sitori y'uburyo umupolisi yari amufashe n'uburyo yaburaga gato ngo nabatange bakitari bahise bagira ubwoba barangije basaba Rancho ko yajya kwihisha Rajo wari uri hejuru yabo yamubuze atangira kumva umutingito wa gari ya moshi yarimo izibasanga barangije batwereka ibitanka byabo byatobotse irimo kugenda imena peteroli ya gari ya moshi yatangiye gufata feri buke buke ko yari igiye kugera aho ijya gusa umwana n'amapine yayo kuko ari ibyo bitangira gucana udushirira udushirira twa duhuye na ya peteroli yarimo imva gari ya moshi yose ihita itangira kwaga aho kandi igice kimwe cya gari ya moshi cyatse giturika cyanyakirwa mu mazi wa mwana nawe yari wagiye gushaka ifi agataba rero kari bikorwa mu mazi akitari rero yamutumye ayibonye atangiye gusaba abaturage ko yagira umutizo ubwato cyangwa umugozi kugira ngo abashe gukiza uriya mwana Rajo wari uri ku rundi ruhande yabonye akitari yahangayitse nkawe arangije amusaba kuzamuka kugira ngo amufashirize hamwe akitari yatindiganyije ahita yatamuta asanga Rajo hejuru bumvikana ko bagiye kwizirika imigozi mu nda barangije bagasimbukira ku mpande ebyiri zitandukanye kugira ngo bagire balance abasore bahise basimbuka akitari yarangije afata umwana muha Rajo Rajo nawe amuhidarapo ritose Rajo amaze kunaga umwana hakurya asubira inyuma gukiza akitari wari usigaye mu muriro akitari nawe asohotse ntacyo abaye abasore bahita batangira kwishima ko akitari yose irangiye ntawe ukomeretse nyuma Rajo na akitari bahise bibwirana barangije bahinduka inshuti gusa Rajo ahisha akitari ko ari umupolisi na akitari nawe amuhisha ko ari kuri misiyo yo kuboza mushiki we Mari abasore batangiye kujya bajyana ahantu hose kugeza igihe akitari yamwizeye akajya kumwereka famiye yamwakiye Rajo nawe yari utangiye kwizera akitari amubwira ko afite umugore yamuhaye mukuve witwa Sita gusa ko yamusize mu cyaro akaba atazi igihe bazongera kubonanira twihuse umunsi umwe Rajo yasabye akitari lifuti arangije afata igishushanyo cya Rancho atangira kumushakishiriza ahantu hose Rajo nyuma y'akanya amubuze neza neza akitari amusaba kumwereka umuntu ari gushakisha kugira ngo arebe nimba yaba amuzi Rajo yahise afungura ifoto agiye kuyimwekera mucikirwa mu cyondo Rajo agiye kwifata agarutse asanga icyo akitari cyatwereka umukobwa wa Scott maze abasore bahita bahindura ikiganiro Rajo yemeza gufasha akitari kumutereta Rajo yahise afata imisumari yari aho arangiza akitari ko yacaga ku modoka y'umukobwa akitari amaze kuyicaho
Raju arekuye amasomo yose yari afite mu muhanda maze imodoka y'umukobwa iciye mihita ipfumuka amapine. Abasabye n'ubufasha bamubeshya kubera afata amasaha 5 kuyikora, gusa kwa kitari yamuhaye lift akamugeza aho yari agiye. Umukobwa yese yemera arayasaba kitari ko yamujyana mu isoko. Bageze mu mukobwa abwira kitari ko yitwa Jenny, gusa umusore kuko atumvaga icyongereza birabagora kumvikana. Jenny ageze imbere afashe ikanzu nziza ngo ayigure, akitari atazaramubuza amukira amasiri ko ari iy'abana ko bitamukwira. Jenny yahise aseka arayamubwira ko atari ko ari umwana w'abana witwa Mari. Akitari cyo izina rya mushikiwe atagenda gukoraga kumukeza baziranyeho, arangiraga Jenny amubeshya ko kajyana n'imyenda kugira ngo aze kukamuha. Nyuma abapolisi ba Scott bahise baza basaba Jenny ko basubirana mu rugo, gusa Jenny mbere y'uko agenda abwira kitari ko ari umwana mwiza kubera uburyo yamufashije, nawe arangije amuhemvita simu tumira mu kirori cyabo ngo ko byamushimisha aramutsaje. Akitari yahise atahana n'ibyishimo byinshi atangira kubwira Raju uko date yabo yagenze. Raju amubajije bazongera guhurira, akitari atakuramo yamvita yasara ayimwereka. Raju yabyasanga ikirori cyatangiye ahita amubwira ko ari gutinda ko yakagombye kuba ari yungu. Akitari yahise agira ubwoba arangije asaba Raju ko bajyana ko atumvaga uburyo yitwara mu Bongereza. Raju uyu wari ubamenyereye ahita yemeza kumufasha, arangije amutiza imyenda myiza aranamwambika. Abasore barangije batabaza kwa Jenny bose batsabye. Nyuma batwereka Jenny ari kumwe n'umusore bita Jake ari kumutereta. Jenny abonye bakitari bahageze ahita ata Jake aho ngaho ajya kwirebera bakitari. Jenny yasaba bakitari ko babyana maze akitari amubwira ko atabizi. Jenny yari utangiye kwikundira igisore ahita amufata ajya kumwigisha kubyina. Jake nawe yakundaga Jenny ahita atangira gufuha. Jake yasaba undi mukobwa ko babyana, arangije agera akitari ari kubyina aramutegagura undi mukobwa nikubita hasi. Jenny agiye kureba umukobwa akitari agwiriye, cya Jake gihita gitangira gusereza akitari n'abandi bahinde bose bari aho abemera ko batazi kubyina, ariko abereka muve zose azi anayibutsa ko ari abacakara babongereza. Raju warimo areba uburyo inshuti na bene wabo bari kubasereza yahise aza arangije ahagurutsa akitari. Raju n'agasuzuguro kenshi abwira Jake ko badakeneye kumenya imbyino zabo ngo kuko nabo bafite izabo. Raju na akitari bahise batangira kubyina maze abongereza akazi bose baratwarwa. Cya Jake gifuha gishatse guhagarika umuziki ngo kibasore abagore bose baracyataka. Jake abonye nta yindi gusa yasigaranye yo kwemeza Jenny ahitamo kwinjira mu muziki nawe, maze Jake nako akwiyemera kwe acarenjinga Baraju ngo ari umuntu wa mbere uzi kubyina. Baraju bahise bemera barangije batangira kubyina ivumbi riratumuka. Abongereza bo ko atari bamenyereye ikinima cy'abahinde baba ari bo banza kugwa. Jake ari wagaze wiye kinini nawe nyuma akanyaragwa, maze mu kibuga hasigaramo Raju na Akitari bonyine. Abasore nabo batangiye kubyina maze abagore bose batangira gufana ramari we Raju. Gusa Raju wari uzi imisaya ariwe yanga kuvangira inshuti yegera nk'atsinzwe. Jenny wenyine ari umufana Akitari abonye atsinze arishima, maze Akitari nawe atsinda ibitego bibiri icyarimwe. Icyo kuba arushije Jake kubyina neza no kuba mutwaye umwana akunda. Twihuse nyuma y'ikirori batwereka Raju atahetse Akitari ari kumusereza uburyo yabyinaga. Nyuma akanya bari gusererezanya, imodoka Jenny ihita ihaparika iruhande. Abajije icyabaye kuri Akitari, Raju amubeshya ko imbwa yamufashe mu kuguru ko ahubwo yamutwaza akamugeza mu rugo. Jenny yahise yemera arangije asaba Akitari ko bacana mu rugo bakabanza bagasangira icyayi. Akitari yari abuze uburyo yongera kwa Scott ahita yibona nka puturite nziza yo kujya kunekayo, arangije aremera barajyana. Raju nayo yari usigaye nyuma popera yibuka Ranchu abonye ibara ari inyuma y'imodoka ya Jenny ahita yibuka ko umunsi wa mbere bahura Ranchu yari afite amarangi ku nzara ye nk'umuntu yatera. Raju nankwe bahise bajya ahandi bahuriye na Ranchu bwa mbere, barangije batangira kuzenguruka amagaraje yose atera irangi babaza nimba baba bamuzi. Nyuma akanya abantu bose babakaniye bamubuze neza neza anko Raju amugwa ari gutera irangi. Ranchu nawe akimubona atangira kwiruka, gusa ku bw'amahirwe make ageze imbere agwa mu maboko ya Kibamba. Badusubije kuri ba Jenny batwereka Akitari nawe yinjira kwa Scott agatangazwa n'ubwiza bwaho. Jenny arangije amubwira ko bari kwitegura gavana Scott ko mu minsi ibiri gusa arabagarutse mu Buhinde. Charabel cyazereka Akitari cyaramubonye kirangiye gitangira kumwataka. Jenny amubwiye ko bari kumwe, Charabel kiramureka aratambuka, gusa mu mutima birakirya ko kitumvishaga icy'umukanishi wa moto yaba ari gupanga n'umwana wo kwa Scott. Nyuma Jenny yakiye Akitari arangije amukorera icyatanya no kumuganiriza. Nyuma kandi ibiganiro by'abashiranye kubera ururimi ruke, Akitari yumva Mari ari kuririmba arangije abeshya Jenny ko ashonje kugira ngo n'uburyo amucike. Jenny yahise amubwira ko agiye kumushakira icyo kurya, agiye Akitari nawe atangira gukurikira ijwi rya Mari. Nyuma akanya amubonye mu cyumba kimeze nka gereza, Mari ahita azaramuhobera amubwira ko yari amukumbuye, anamusaba ko yamusohokana hano ngo kwa Bongereza amufata nk'inyamanswa. Akitari yahise atangira kurira arangije abwira Mari ko agomba kugenda mbere yuko bamufata, gusa asiga amusezeranyije ko mu minsi mike azagaruka hano kandi ko azakora igishoboka cyose akamusohora hano. Badusubije kuri Ranchu batwereka Raju yamukubitaga ngo ko yanze kuvuga aho bagenze bari. Raju agarutse ku mutocaringa bwa kabiri, Ranchu ahita amujugunya inzoka yari yafashe igihe Raju yari yasohotse. Ranchu yahise amubwira ko natabona antidote nyuma y'isaha imwe gusa araba umurambo. Ranchu wari uzi ko bagiye guhita bamwica,
atumurwa no kubona araje amuhambuye araje ahita nisohokera aja gushakira ubufasha ku nshuti ya Kitari. Twihuse batwereka Bakitari bari kuganira uburyo bagiye gutera kwa gavaneri ijoro. Raju nawe rero yafi gupfa asaba ubufasha, gusa kuko yari kure atabasha no kuvuga Bakitari ntibamwumva. Bakitari bahise baguruka barigendera, gusa bageze imbere umuvumo nari ukubita icyuma nk'usaba ubufasha basubiye inyuma ngo barebe uwo ari we. Akitari atumura no gusanga ari mu nshuti we Raju, agiye no kureba asanga ari we n'inzoka. Gusa abasore kuko ari inyeshyamba batamenye iyo ariyo batangira kumukorera umuti. Akitari yahise abanza asenga Buda Raju amubonye biramutungura kuko yari azi ko ari umusilamu. Akitari amaze kumuha umuti, Raju atumurwa no kumubonera ikigozi kimeze nk'icyo Ranshu yari yambaye. Raju ahita amenya ko umuntu yahora agahiga ari inshuti ye magara. Akitari yahise yambika Raju cya kigozi cy'amahirwe arangije amujyana kumuryamisha amubwira ko mu kanya gato arabakize. Gusa mbere yuko agenda, Akitari abwiza Raju ukuri kose, amubwira ko atitwa Akitari ahubwo ko yitwa Bimu, ndetse n'idini rye ko atari isilamu ahubwo ko ari umuhindu. Bimu yahise anamubwira ko icyamuzanye mu mujyi ari gukiza mushiki washimuswe akagirwa umucakara w'Abongereza. Amubwira ko bimutaye mu bwembere ari uko yanga gushyira ubuzima bwe mu bibazo, ndetse ko n'impamvu yamubwiye ubu ngubu ari uko agiye gutera kwa gavana Scott akaba ashobora gupfirayo ntibazongere kubonana. Muri iryo joro batwereka imyumvire kwa gavana Bimu arangije isohokamo na za nyamaswa zose babaga bafata. Inyamaswa kuko bari barazicishije inzara zikujya mu ngabo z'Abongereza zitangira kubarya. Bimu nawe se atangira kurwana ashaka Mari, ageze n'imbere kubitana na Jane amuhisha mu modoka. Gusa nyuma akanya yamubuze yumva ijwi rya Mari kumutabariza hakurya, arebye abona cya Robert baza nayo kimufungirana. Cya Robert cyane gikora niko sa ryo kumwataka, maze Bimu akijya bakishyura inshuro zose cyamukubise acyaka n'urufunguzo. Nyuma Bimu yafashe urufunguzo agiye gufungura mbere y'uburyo umuntu azirimo hamagara. Bimu yirukiye ngo arebe uwo ari we, akubitwa n'urupine rw'igare, maze bahita batwereka Raju yakize yambaye n'imyenda ya polisi. Bimu yahise atungurwa arangiza abaza Raju impamvu yambaye imyenda y'abapolisi. Raju n'isuri riseriye abwira ko bagiye kumufunga kubera gushagurirwa ubutegetsi ubwami bw'Ubwongereza. Bimu yahise agira ngo ari gukina Raju aranya amukubita gumi nziza bituma Bimu abura urufunguzo rw'aho marare. Bimu n'umujinya mwinshi ahita ahaguruka nawe binabigira seriye aranya atangira kwataka Raju iby'ubucuti yabishyira ku ruhande. Twihuse Raju yatatswe n'ingwa amaze kuyikubita ahita abura Bimu. Raju amushakishiriza ahantu hose ntiyamubona, gusa nyuma y'akanya amubona inyuma yari kuri urukuta kugira ngo aceje hejuru y'inzu mpaka n'inyuma. Raju yahise afata shotikati barangije bahurirayo. Bimu ashatse gusimbuka Raju akuramo wa mugozi w'amahirwe ari umufatisha. Ako kanya gavana Scott nawe yari wagarutse ahita asohoka n'imbunda abwira Raju ko natamanika amaboko barateretse mushiki we Mari. Bimu wari wiyemeje yumva ishajemo Mari arangije amanika amaboko. Gusa Bimu n'agahinda kenshi Bimu nari kumva uburyo uyu afataga n'inshuti magara yamugambanira, atangira kumukubita inshyi nyinshi ari nako arira ubudahagarara. Twihuse ku munsi ukurikira batwereka Raju ahabwa rya peti yasezeranywe rya special officer. Raju umwizeri wa gavana Scott ubu ngubu bahita bamuha n'inshingano zo kugenzura intwaro zose. Raju yahise afata imbunda arangije atangira kurasa n'agahinda kenshi, aratangira no kudusobanurira impamvu yagambaniye inshuti ye magara Bimu. Badusubije inyuma y'imyaka myinshi batwereka se wa Raju wari ufite umutwe urwanya Abongereza ari gutoreza ingabo ze mu ishyamba. Abasore barangije imyitozo baza kumubaza igihe bazatangira kwitoreza ku mbunda za nyazo ngo kore bamaze kumetiriza izi mbunda z'ibiti. Se wa Raju yahise ahaguruka aranya atangira kubabwira agaciro k'isasu, abwira ko igihe yakoraga mu gisirikare cy'Abongereza afande we yabategeka kwicisha abayobozi b'Abahinde inyundo ngo ku isasu rimwe gusa ryarushije agaciro ubuzima bwabo. Ngo isasu rero rigira agaciro gusa ariko ryinjiye mu mutima w'Umwongereza. Ku mugoroba batwereka se wa Raju ari kumwe na famiye na kasite ubukaje guhinduka umugore wa Raju. Ankora Raju ubona batobanura mu gipolisi ahita yinjira batangira kuganira ku buryo bazabona intwaro ko ari bafite imbunda imwe gusa n'amasasu make. Ku munsi ukurikira se wa Raju yaje gutoza ingabo ze nk'ibisanzwe arayumva Karaju kari gutaka ububabare akabaye icyo kabaye. Karaju kamubwira ko karashishije imbunda ye mu ijoro ryashize. Se wa Raju yahise arakarajye kuvuga kubita kasita karitambika kabeshya ko ariko k'iby'imbunda ye karangiza kakayimu. Nyuma sitasabye se wa Raju ko yagira icyo amwereka. Se wa Raju n'amatsiko menshi aremera aramukurikira bageze imbere. Sitayereka se wa Raju uburyo umwana wari agatangaza mu kurasa ko arashishije imbunda ye hagaze ku musozi wakurya kandi ntawushwe. Se wa Raju yahise atangara arangije aramuhobera. Bageze mu rugo abibwira n'abandi nabo birabatangaza. Gusa nyuma y'akanya bari gusingiza Raju ingabo z'Abongereza zirabatera zibwira se wa Raju ko natamanika amaboko ko barica buri muntu wese uri hano. Se wa Raju yahise yanga arangije atangira kuzirasa asaba ingabo ze zose ko zahungana abantu we agasigara yanganye nabo. Nyuma y'akanya amasasu amushiranye Raju aza amuzaniye andi, gusa nabyo biba iby'impfabusa bamurasa urutoki n'andi masasu abiri mu mugongo. Se wa Raju yabonye intandi ubusa afite arangije Raju imbunda
amusaba kugendera ku itegeko rye no kurasa gusa ari uko amubwiye. Twihuse, murumuna wa Raju yaguye ari guhunga ahagurutse bahita bamurasa. Nyina wa Raju nawe asubiye inyuma kumureba bahita bamwica. Raju atangiye kurira, samutegeka gukomeza kurasa kandi ko atagomba guhagarara. Raju ese agira umujinya arangiye atangira kurasa adahushwa. Abongereza babonye bari gupfa cyane batangira gusubira inyuma. Se wa Raju abibonye ashimira umuhungu we, amubwira ko imbunda imwe gusa ibasha kubasubiza inyuma, ngo iyo buri muntu wari afite imbunda kw'abana basohoye mu gihugu cyabo. Se wa Raju yabonye ko agiye gupfa arangiye asaba umuhungu w'ikintu kimwe, amusaba ko azamusoreza misiyo agaburi umuturage wana wese imbunda bagasohora hano, umwongereza wese uri ku butaka bw'Ubuhinde. Raju ese yemera yatangiye amesiyo atyo, akaba ari impamvu yashakaga cyane ipeti rya special officer no kwemera gutanga igitambo kuri buri kintu cyose kizamwitambika, kuko emisiyo ye ari gutabara igihugu cyose. Tugarutse uyu munsi batwereka Raju yoreza umugore we siti baruwa, ariko umbwira ko ipeti yashakaga yaribonye, ngo gusa ko byamusabye kugambanira inshuti ye magara kugira ngo abigereho. Raju yese aza kwa Scott barangije amusaba kwitaba bimu ku karubanda mpaka apfukamye agasaba Scott mbabaze ngo impamvu akaba ari uko bashaka guha buri muhinde wese gasopo kuko bwo Bwongereza butera gusa bwo butajya buterwa. Twihuse, Raju yese aza na bimu ku karubanda arangije amusaba gupfukamira Scott akamusaba imbabaze. Bimu utari kwizera ko ayo magambo ari kuvugwa na Raju yanga no kumureba mu maso, maze Raju atangira kumukubita ikiboko gusa umusore n'ubundi yanga gupfukamira Scott. Katerina yabonye Bimu yabasuzuguye arayasaba Raju ko yahindura ikiboko akamukubitisha ikiri imisumari. Raju utari ufite andi mahitamo aragifata maze atangira kukimukubitisha. Bimu nawe n'agasuzuguro kenshi yanga gupfukama atangira kwiririmbira atanga mesaje ko umuntu wese utinya leta mbe nk'iyi atakagombye kuba yaravutse. Nyuma abaturage umujinya warabarenze barangiye batangira kwataka polisi. Raju abonye uburyo abagore n'abagabo biyemeje biramurenga, kuko yaramenyereye kwiba ku isi umuturage umwe gusa abandi bose bahita bahunga. Scott n'abambare we babonye bataratsinda intambara barangije basaba Raju kwakikisha Bimu. Raju nawe nk'umuntu washakaga impinduka atajya kwibaza ku mwanzuro afashe n'imbaro wa nyawo, kuko abagabo nka Bimu bavuka rimwe gusa mu myaka ijana. Twihuse nijoro, Raju yagarutse hano yakubiteye Bimu arangije atangira gutekereza. Nyuma y'akanya Uncle we azanye urwandiko yishimye amubwira ko yahiswemo ngo azatwara intwaro ko nibazima bazahita bazikikisha misiyo ya papa wabo bagahita bayisoza. Raju yahise ahina urupapuro arangije amubwira ko nyuma y'ijana nabwo bazica Bimu, amubwira ko yabitekerejeho agasaba agomba kumukiza ngo ko Bimu ariyo ntwaro ya mbere bakeneye, kuko abasha kugumura abaturage bose akoresheje indirimbo imwe gusa. Anko wa Raju yahise yanga amubwira ko ashobora gupfa nagerageza gukiza Bimu. Raju namusubiza ko apfuye abashije gukiza Bimu n'ubundi yabahaye abaturage intwaro, kuko ngo bakeneye umuntu nka Bimu bwa mbere kurenze ko bakeneye imbunda. Ku munsi ukurikira Scott na Raju baje kureba aho Bimu afungiye. Scott arangije atangira gutuka Raju ko yaferinze kuko Bimu yanze gupfukama, maze Raju nawe amusaba ko nimba ashaka kubona ubwa mu maso ya Bimu bazana mushiki we bagiye kumumanika kugira ngo bamwice areba. Bimu yahise agira ubwoba maze Scott arabibona, ikirego ko aribyo cyari gikeneye cyemera Raju kuzamuzana. Raju washaka gukikisha Bimu na Mari arakorogosha imbunda z'abarinzi be mu gitondo cya kare Bimu bagiye kumujyana. Anko wa Raju ahita azamura urwembe mu ibanga gusa na Bimu nawe ntiyamenya urumuhaye. Twihuse, Raju yafashe Mari amushyira mu modoka ye barangije na Scott berekeza aho Bimu agiye kwicirwa. Bageze imbere Raju atangira kwandagira imodoka yiruka. Scott nawe nk'umusirikare amenya ko ari agatego akandagira imodoka ngo biruke igiti kita kibagwira, maze Scott akuramo imbunda ye arasa amapine y'imodoka ya Raju yarimo yiruka, maze Raju na Kamari bahita bagwa mu kabande. Nyuma Bimu yumvise urusaku hakurya maze Bimu wari wihambuye atangira kwataka abapolisi. Abapolisi bakuyemo imbunda ngo barase biranga kuko Raju yari yarazikorogoshoye iryo joro ryose. Raju naho yari ari mu ishyamba atangiye kwataka abapolisi abarinda ko bafata Kamari. Gusa nyuma y'akanya Kamari kageze kuri musaza wako, umupolisi umwe wari ufite imbunda irimo isasu aragatagata ngo ashaka kukica. Raju namubonye atoka inyuma ya Mari aramurasa. Bimu utari yabonye umupolisi uri inyuma ye agira ngo Raju ashaka kwica mushiki we, maze Bimu ahita asimbukira Raju amukubita igiti arahwera. Bimu yahise afata mushiki we barangije bava aho ngaho biruka. Raju nawe wari usigaye inyuma asigara arwana n'abapolisi babuza gukurikira Bimu. Bimu afataga Raju nk'umugambo yagenda atanareba inyuma, maze umusore wacu arinda arenga atamenye ko Raju ari we wamwitangiye kugira ngo acike. Twihuse nyuma y'amezi batwereka Raju bicishije inzara amufungira munsi y'ubutaka. Gavana Scott nawe yaranze kuva ku izima yoreza abapolisi be gukora umukwabu ijoro ryose kugira ngo mufatire Bimu na mushiki we. Umunsi umwe abapolisi ba Scott binjiye mu nzu ba Bimu bari bacumbitsemo. Ba Bimu babonye bajya gufunga urugi rwo mu gikari ngo bariho bakikira, gusa ku bw'amahirwe make basanga urugi rwabo rudafunguka. Sita umugore wa Raju nawe baracumbitse mu cyumba kimwe yabonye bari gusufura arangiye yemeza kubakiza. Sita arangije aragenda abwira umupolisi ko afite umurwayi nyuma ufite tuberculose ko yamufasha bakamujyana kwa muganga. Abapolisi bumvise ko abaturage bano bafite icyorezo barangije barahunga.
bamaze kurenga bimurara leta zashimira sita abwira ko yatabawe ubwo bagiye muri gereza nyuma bimwe abageze sita wari we amwibwiye bimwe abona n'agashene kameze nk'akoraju yambara bimwe nabagenzi bamenye ko sita ari umugore wa raju barikanga gusa sita arabahumuriza abwira ko nubwo raju akorera abongereza we misiyo ye ari ugukiza ubuhinde sita yahise atangira kubabwira ya story ya raju yose twumvise hejuru abwira ko raju yakoze ishoboka cyose kugira ngo abongereza bamwizere arangira anabwira ko wamunsi se wa raju atapfuye ahubwo ko abongereza bagarutse bakabazenguruka se wa raju yabona basigaranye isasu rimwe gusa akitanga akabwira raju ko kugira ngo agere ku ntego ye hari aho bizajya bimusaba gutanga ibitambo ku banakona se wa raju yasezeye kabisa se arangije mu bongereza nk'umanitse amaboko abageze amasaba raju kuzabarebuka intego ye raju nawe arangira arasa rya sasu rimwe yari asigaranye ku myaka icumi gusa raju yiturikiriza se n'abatayo yose y'abapolisi bimwe yumvise ko raju yiturikiriza se arinda igihugu aromerwa babaye sita uko raju ameze ubu ngubu sita ababwira ko raju ari muri gereza ngo kuko yakigiye inshuti ye yagambaniye barangiza bakamufata none bakaba bamworeje ibaruwa imusaba kujya gufata umurambo we ngo kuko mu minsi ibiri gusa baramumanika bimwe yahise amenya ko raju yamwitangiye wa munsi atangira kurira sita nawe yumvise ko bimwe ari inshuti y'umugabo waratungurwa bimwe arangije abuza sita kujya muri deri amusezeranya ko agiye gukiza umugabo we kandi ko natabasha kubikora nawe azapfirayo twose muri deri bimwe yaje kwa sikoti arayasaba jene ubufasha jene nawe yakundaga bimu amamapu y'aho raju afungiye maze bimu amusaba ko yahita atoroka bimu yahise atera arangije agenda ahondagura hasi raju nawe utari uri kure amwumvisha atangira kumusubiza nyuma y'akanya bimu azenguruka ibyobo yamubuze amugwaho yari ari mu cyobo arangije amusaba imbabazi kuba yaramutereranye anamubwira ko sita yamubwiye sitori ye yose bimu yahise akoresha imbaraga ze arangije afungura rwa rwobo raju ko yari amaze igihe ahinnye amushyira ku rutugu batangira kwiruka raju na bimu barangije bashyira imbaraga zabo bamwe bakubita abapolisi Edward ahageze atangira kwibaza urimo arabwira Scott nibaramuka bamucitse Edward yahise ategeka abapolisi ko bagomba gukora ishoboka cyose niba bacike abapolisi barangaye raju na bimu urumura hejuru barababura abasore bagezeho baranasimbuka bahungira mu ishyamba Edward yabwiye Scott atangira kumutuka amusaba gufata special force kandi ko agomba kumekinga ashobora ko abasore bombi ari imirambo nyuma raju na bimu bageze mu ishyamba bimu arangije atangira kumuvura anabona imyambiko ikirwamana cyari aho arangije ayizanira raju bimu yahise agera kuzana amazi mu ishyamba agezemo batwereka za special force za Edward zageze abapolisi bamwe bakuyemo imbunda ngo amurase raju ahita ahereza umwambura amwica abandi bashakisha umuntu uri kurasa imyambi baramubura abapolisi barenze batangira kurasagura na gavana Scott abibona ari iwe mu rugo gavana yahise ahamagara Edward amubaza impamvu ari kubona amasasu menshi mu ishyamba cya Edward nacyo kimubwira ko bashobora kuba bari kurwana n'umuzimu ngo kuko babona imyambi igenda gusa ntibabone umuntu gavana Scott yahise arakara arangiriza izindi ngabo gusa raju na bimu bazirusha ishyamba raju abonye ko bafite n'amagrenade aratangira kureba bakajya bohereza umwambi uriho grenade bya kubitana n'amagrenade yabo bafite grenade imwe ya raju igaturikana abantu nka makumyabiri twese mu gitondo batwereka raju na bimu bareba barwana ijoro ryose bisha abapolisi bose na cya Edward raju wari urambaye abongereza mu gihugu cye asaba bimu ko batera na gavana ngo kuko nibatamutera wazakomeza kubahiga mpaka bicanye n'imiryango yabo bimu yahise amwemerera arangije yatsa moto raju nawe afata ifarashi batera kwa gavana Scott nawe abiteguye ababonye aratangira kubarashisha imbunda ze ziremereye raju nawe abonye asaba bimu ko yasimbukisha moto ye ku gasozi kari aho bimu yahise imukiye raju arasa tanka yakoresheje umwambi waka maze ya moto yari kwaka iragenderwa mu cyumba babikamo ibisasu by'ubwoko bwose ya nyubako yose ya gavana Scott yahise itangira guturika abapolisi n'abandi bantu bose barimo imbere nabo baturikana nayo na gavana Scott nawe yari ahagaze arariduka kubw'amahirwe make umugore we Katerina ntiyabasha kuharenga nyuma raju yahise azarasa imyambi abapolisi bose bari basigaye raju agiye kubona abona na bimu amuzanira imbunda nyinshi abwira ko ari izo gushyira abaturage b'iwabo agasoza isezerano rya se yamusezeranyije cya Scott cyacunze bari kuganira cyane gikoramo imbunda ndetse azishaka kubarasa raju nayo yari yakibonye atakuramo umwambi akirasa mu kuboko cya Scott cy'urwanya rya sasu cyakigiye kubarashisha raju ahita arifata amusubiramo ya magambo akundaga gukoresha ngo kuri sasu ryakoreshwa ibyuma n'uruganda rw'abongereza rigafata ukwezi ryambuka inyanja zirindwi mu bwato bwabo rikajya kujya hano mu buhinde rihagaze amarupe cumi n'atanu ngo iryo sasu rero rifite agaciro kenshi karenze kure ubuzima bw'abahinde akaba ariyo mpamvu bashaka kuriha agaciro barirashisha umwongereza warikoze raju yahise ahereza bimu imbunda arangije amukomanda nk'uko se yamukomandaga bimu nawe wangaga cya Scott ahita yifata arangije arasa isasu rye rya mbere rya sasu riragenda rica mu kiganza mpaka no mu mutima wa Scott Scott n'ubwami bwe byose biba birangiriye aho nyuma bimu yahise ahuza raju na sita nk'uko yamusezeranyije bimu nawe arangije asanga sherewe jeni banafata kamari barongera bagahuza na nyina
rajo na wese soza ya misiyo ya seyamu hayabu muturaje wabu wese mbonda abasabako bazaza ndishijiu chabu na magara yabu yose bakirindako umwongereza azongera kugira ijambo na rimwe hano mu Buhinde. Mugira asimuri kome tukomvishi video unamfashe kuisharinga kundi munzi wayikunda.